menshi warushaho wakomera Imana mu mashyi menshi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Urubyiruko, hallelujah. Ndabona mwitonze ariko mu kanya turaza. Sinzi aho ndi buhere nshima. Meruka ahangaha uyu mwaka utangira. Abantu twari kumwe twaha Imana icyubahiro. Wow. Igihe meruka rero naje ndi umusore. Noneho ubu ngarutse ndi umugabo. Mfite impamvu zo gushima. Noneho nabonye umubyeyi wanjye Mama Bishop. Munyemerere muhobere mu cyimbo cyanyu mwese, sibyo? Ariko nawe hobera mugenzi wawe, muhobere umubwire ngo Joshua araguhobere mu izina. Mu bintu byanzanye rero harimo nuko abantu b'abasore barimo ahangaha nagiye mbona bagiye gutahana igitangaza. Harimo bamwe twari twicaranye hakabamo abandi ndi kureba hirya, ariko hari umwe ugiye kuvamo ejo bundi, ariko mana we. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Rero nshimye Imana ko impaye kugera hano, nari mbakumbuye, kandi Imana iha umugisha umushumba watuganirije ijambo ry'Imana, kwitoza kubaha Imana ntako bisa. Haleluya. Urubyiruko, haleluya. Mu kanya turatarama, mwitegure, mu kanya tugiye gutarama, ariko ukuyobora Imana nyiringabo, isi yose yuzuye icyubahiro. Twayiririmba gutyo, uruwera uruwera Imana nyiringabo, isi yose yuzuye icyubahiro. Tubiririmba uruwera Mana Imana nyiringabo, isi yose yuzuye twabihamisha amaboko yacu. Uruwera Imana nyiringabo, isi yose yuzuye. Tubiririmba uruwera
abo tubyumva kimwe tubiririmbe cyane uruwera mana uruwera mana imana yiringa isi yose yuzuye ababyeyi babiririmba uruwera mana imana yiringamo isi yose yuzuyemo urubyiruko tubiririmba uruwera imana yiringamo isi yose yuzuye uruwera mana uruwera imana yiringamo isi yose icyubahiro uruwera mana uruwera imana yiringamo isi yose yuzuyemo tubyature ku ruwera uruwera imana yiringamo isi yose icyubahiro cyawe uruwera Yesu ndagukunda nzagukorera nzamamaza imirimo wakoze mwami wanjye nzakwamamaza mu manga yose vuga ibyo wankoreye mwami wanjye ntashobora kwibagirwa ndagukunda nzagukorera nzamamaza imirimo wakoze mwami wanjye nzakwamamaza mu manga yose vuga ibyo wankoreye mwami wanjye ntashobora kwibagirwa akira indirimbo mwami wanjye ikubere umubavu umuraniza akira indirimbo mwami wanjye ikubere umubavu umuraniza n'amajwi yacu akira indirimbo ikubere akira y'amashimwe mwami wanjye babisubiramo cyane akira indirimbo haleluya haleluya ikubere
ikubere akira amashimwe mwami wanjye. Abo tubyumva kimwe bahaguruka tukaramya iyo Mana, wabisuramo cyane. Akira indirimbo akira y'amashimwe akubere. Ese wabihamisha ibiganza byawe? Akira indirimbo uti ndagukunda ndagukunda zagukorera zagukorera zamamaza zamamaza imirimo wakoze mwami wanjye zakwamamaza zakwamamaza mu mahanga yose vuge vuge ibyo wankoreye mwami wanjye ashobora kwibaza. Ongera uti ndagukunda ndagukunda zagukorera zamamaza zamamaza imirimo wakoze mwami wanjye zakwamamaza zakwamamaza mu mahanga yose vuge vuge ibyo wankoreye mwami wanjye ntashobora. Akira akira indirimbo mwami wanjye akira y'amashimwe akira y'amashimwe y'amashimwe mwami wanjye. Zamura ijwi ryawe ushima uwo mwami, umushimisha akanwa kawe, umushimisha indirimbo. Yesu watubereyeho kwizerwa mwami Yesu, wakiriye imitima yacu ikubera ibibavubura neza. Zamura ijwi ryawe ushima uwo mwami w'abami, wakira imitima yacu mwami, wakire mwami aya mashimwe y'urubyiruko muri uyu mugoroba akubera umwavumura neza. Wakira izi ndirimbo turi kugutambira mwami zikubera umwavumura neza. Wakire mwami Yesu. Akira indirimbo akira indirimbo mwami wanjye akira y'amashimwe mwami wanjye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uchunguzi wangu Yesu, nyir'ubuntu bwose, ntabwo nigeze ngukunda uko mucunguzi wanjye
Hallelujah. Hallelujah. Iyo ngeze mu ndirimbo zo kuramya nshobora kuba narangira nkoresheje umwanya wose bamaye, ariko icyubahiro ni cy'umwana w'Imana. Tumukomera amashyi menshi w'umwana. Aha, ngaho bwira mugenzi wawe ngo witeguye gutarama. Mubaze n'uwicaye mubwire, mubaze ngo witeguye gutarama. Hari indirimbo ivuga ngo nawakwiringira Imana bimuhemukire. Aha, nkasubiramo cyane, wakongera cyane, nawakwiringira. Aha, Imana iradutetuye, izurira twibutse imigambi. Aha, ya Satani maneyinduyuza. Imana iradutetuye, izurira twibutse imigambi ya Satani maneyinduyuza.
dukeneye akantu kagenda sibyo abakobwa bo muri Mboni Jazz abakobwa bo muri Light please you may come here and we dance for the Lord hallelujah Oba arakomeye bitangaje ndamuvuga ndamura
wana ko ibintu byahinduye n'ikoti narivanyemo abacyambaye amakoti bari he ntabwo bari hano haleluya tugiye kuvuga ngo ni umunara izina rya Yesu ni umunara tugiye gutya twese gutya turacyari tayari, turacyafite umwanya, siko bimeze? Haleluya. Murumva hari indi dusigaje? Kubera iteka sinogera nashimye byo kuba mu bana bawe, sinogera nashimye kubera ibyiza wampaye, kandi narinda bikwiye.
namye kuva kera Come on, come on. Ushika ko aha sina ko wanyeretse urukundo yeah ujana hoya hoya sina ujyo ntagushimiye ema yeah ibyiza wangabiye birandegeye mwana w'Imana chichungu mwana w'Imana mwana w'Imana Yesu mwana w'Imana
muraryohewe nitwe duherutse kugusaba warabiduha none natwe twaje kukubwira ko twe nawe tuti komeza inzira watangiye nyagasani uri biraryoha cyane kuba mu nzu y'Imana kandi ni iby'igiciro cyane kubona tubonye Josh dutaramira twaba turangije dufite imbaga ingana gutya dukomera Imana yacu amashyi. Sando Karame ashoreje ku kantu ngira ngo twese nidutaha tugatahane abantu bakiriye Yesu umwami n'umukiza tuzamurira Imana icyubahiro. Aratubwiye ngo komeza inzira watangiye kandi wicika intege wakoze amahitamo meza nyagasani muri kumwe dukomere Imana yacu amashyi menshi.